Madukwita tubangura kugira ngo tujye no muri aya makrebe ikipe y'igihugu Amavubi ku munsi w'ejo yakoraga umwitozo wayo wa kabiri. Ni umwitozo ahanini bakiragamo uwitwa Gitego Arthur, zimwe muri informasiyo kabisa nawe wakoranye n'abandi imyitozo. Ubwo uyu munsi rero hagategerezwa abandi bakinnyi barimo uwitwa Mugisha Bonel Casemiro ndetse na Aniseti. Aniseti ni kuri eshanu bazazira icyarimwe. Eshanu ni kwa kangahe? Kwa gatandatu. Gatandatu ntabwo bazabanza bakina shampiyona gato gira ngo bya bindi by'iwacu. Okay, uyu munsi araza ndetse ejo ahubwo hazaza nde uyu munsi cyangwa n'ejo? Ebe neza, turebe ngero ndebere kuri gahunda. Ubwo rero uyu mutoza akomeje imyiteguro yiwe, kinyi bose ntabwo ari ababonera icyarimwe, ariko afite na benshi kuko yahamagaye abakinnyi benshi. Afite benshi bakina ejo, hategerejwe buhake akaba ari uzagera ku isaha saa saba. Yego, abandi ubwo ni tariki eshanu nyine niwe gahunda, abandi ntibiramenyekana. Abandi bagomba nyine kubanza gukina imikino yo muri weekend, birumvikana kugaba arimo ba Jihad n'abandi ugomba kubanza gukina imikino ya shampiyoni wabo bakaza nyuma. Ikipe y'igihugu kivugaho Jorge yahembwe nk'umukinnyi wa weekend w'ikipe yiwe, man of the match, nyine w'ikipe yiwe witwaye neza muri weekend. Oya, ni ikipe nziza yo mu cyiciro akinamo, ari mu ikipe nziza yo mu cyiciro akinamo za Amerika nyine. Hajya ni cya gatatu, ni cya kangahe biriya byiciro byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika njyewe? Si icya kabiri se? Ubundi nawe ugomba kujoyininga abandi wari waragize akina mu cyo bita UCL championship. Ni icya kabiri none se inshuti se nawe nicyo bari muri rega imwe kabisa. Nawe ubundi undi ugomba kubasanga wari waragize ikibazo cy'imvune ni Mabre, akaba ku munsi w'ejo bundi nyine yari yabanje kubanza kwicira mu cyuma ngo arebe, agomba rero gusanga abatoza b'ikipe y'igihugu bakunye kumwitaho kugira ngo arebe ko imikino imbere nawe yayikina. Nzi ku match ya nyuma uyu mutoza aravize ibintu byinshi, aravize cyane, aravize imikino nyine byose, agomba kureba abakinnyi be bose ko ari bataraga, ko bose bashobora kuba bamufasha. Ariko ubwo ari nako avuga ati ndakomeza nyine ntegereza abakinnyi ariko anategura urugendo, dore ko ku itariki zitarenze tariki 8 arava mu Rwanda yerekeza Cote d'Ivoire. Ahubwo se burya nizakabaye nka 7 kuko bazakina ku itariki 11, bazakina 11 urumva iminsi 4 urumva ari 8 ni 8 gutyo. Harya stade yabo ntirakora, stade dorabitse ntiyakoze se kanago barayirangiza ukina muri Cote d'Ivoire? Ni Cote d'Ivoire nyamara aha twabatimburiranye ntacyo bitwaye. Nigeria nabo muri zire zitabye bibuza, turasabwa rimwe tugatsindira hano Kigali, barakubwira ati ntabwo kuva twajya Cote d'Ivoire turatsindwa. Bafite rekoro nziza ku kibuga kirinete n'ukurunganya, ariko nibyo koko bahatsindiye Rwanda na Nigeria barayikubise mu mikino cyajorije, batsinze cyajorije baramukubise, urumva barongera ejo bundi basokoreza Libya. Yego, urumvaho nabo ni ukwitonda n'ukubanza kumenya, bashobora kuba barazanye ba banyantuza babo bakabiringaniza, ni ukumenya ati iyo nzira rero ntabwo ari pfa kugenda ugenda gutyo, ariko na rimwe ryatuye na Zimbabwe ahubwo barayasokoreje ko numva nta kipe ivayo. Barakubwira ati twe turi tayari. Oya, ndi kuvuga rimwe ntirya rimwe, yego nyine atatu niyakenewe, ariko ubonye rimwe mu mibare ugatsinda Libya na Benin nyine nakwiye rimwe ryaba ryiza ukayitsinda Retour hano i Kigali, urumva ukaba wongeye kuri amanota wari ufite bikaba atandatu, aho uri mu nzira nziza. Ariko turamutse dutsindiwe hariya na Bene ikaza nkaha tukanganya, byaba bigenda nyine by'imibare ya fake cyane. Ubwo nibyo rero ni ugutegereza abakinnyi ko bazagenda bahagera hanyuma bari munsi y'imyaka 20. Uyu Yohana kuki mutakurikije Yohana mwiza? Narebye mu kavide, Yohana ni mwiza ese ni icyataka? Yohana ni umuwinga, yari amaze iminsi bakubwira ko yari yaravunitse, kuko uyu muvandimwe yigeze gushaka kumuhamagara
numwaka ushize oya kampeni igikorwa ni kampeni itangira ndabyibuka kuri Kigali Press Day amatubwira tumubaza kuby'abakinyi bandi yakongera amatubwira ko hari umuswisi ukina mu kina mu buswisi yari yabonye ariko akaba icyo gihe yari yavunitse ashobora kuba yaramaze igihe yaravunitse ariko none akaba yarakize uyu mutoza Tristan akaba noneho yamugiriye icyizere harije yaba ari mwiza mw'abantu dashoboka kuko niba wenda tuvuga tuti George yanyura kuri wing imwe ukabona hari ukuntu aderanja ku yindi wingi tukabona Gilbert wenda abantu bakagira ibyo bamunenga niba wenda akina kuri iyo wingi yindi ya Gilbert wenda hari wenda ubona ko na Gilbert akina abizi ko nta musimbura afite uko yabikina kose uko byagenda kose wenda n'ugakina kwa Gilbert akina kwa George se n'umwe kwa George umunye moso uca kwa oya akine buryo byihoresha right wing agenda urebe kuri mu ma profile yose bakubaka uburyo nyine ziyo zakubwira kwa Jojo kandi akinishije yo moso ya right ya ari kuramuka kwa nyine babanye moso bihengeka kuri karindwi ni hakine hanyuma Jojo yawe yihengeka nawe nawe ariko ashaka gukina ni 10 Jojo yawe ubwo 11 n'ubundi Gilbert akakomeza ku aracyari wenyine rwose ntarabona y'umuntu bakonkera ariko Jojo naho ashobora kunyura kuko muri match ya mbere ah Johan akina imyanya yose buretse right wing na center forward none za Jojo si ko uyu wundi gewe oya nje cyo nibuka urumva profile yakugira right wing left wing center forward icyo nibuka torose niwe amuza yavuga ko ari umwata yavugaga ko ari umu center forward naha ngaha ni kuzamuhereza wewe ndane nkuri ya mwana wa urumva akina impande zombi ashobora kuzamuka rero simura mungu aemerane mwasi nawe ni ukumugira umusenta forward rero ushaka kumujyana zira nkokora zo mugonga akaguhungira ya bintu wamenyere byo kujugunya yo umuntu ugonga ugonga akagenda akajya gomba abantu bose bakina pasi muto ingufu nazifite izo ngufu z'abazungu ntabwo baba baramenyera ibintu byo kugigira gusa ntituramubona ntabwo twamucacika oya torotse niwe tugura ko ngo Yohana ari mwiza urumva ni n'umupolivara kiriya gice cy'imbere cyose gikinamo ubwo rero urumva na cyo ugiye ukandikamo bakubwira ko kiriya gice cyose cy'imbere gikinamo none se we ntuvuze ngo akina n'icumi nyine oya ngiye kiza nakubwiye ngo ubundi umukinnyi mwiza w'umuhanga iriya myanya itatu y'imbere sibyo twavugaga se kuri baramine ba umukinnyi mwiza ukina imbere iriya myanya itatu yose wajaga ubwo rero igihe cyo mvuga nuko umutoza byanze kunze kuko niwe umeze nkaho niba ari we wamurambagije niba ariko nabivuga byanze kunze azi skills ze azo bumenyi bwe cyane cyane mu bujyanye no kuba yamukubika uri mu ngura myitozo arimo arareba skills ze kuko nawe kuba yaraje kare ni dasi ngikora ku ikipe nawe itari mukeneye ahubwo ati genda ubimenyere ikipe y'iwanyu igihugu mba yaza kuba afite shampiyona mu Buswisi avuga ngo ikipe iramukeneye kuma guma nawe muri weekend afite match cyangwa muri weekend bazaba bakina na Sion ikipe ya Everton iri mu gice cya mbere se mfasha rero cya mbere ariko ngo bamunyuye ariko bamunyuye ujyanye n'iyo mvune nanone yagize y'igihe ngo nemo kubwira agenda igihugu cyawe nawe yasabye uruhushya yirukanka ati igihugu cyawe nazamukire mu gihugu cyawe bigende banakubone urwego rwawe niba ari ushimishije uyu w'imusanze se wemeze bite mutana sana hagakuruke ukurura nawe bakini 18 Samuel Mujamal ni umukinnyi tuziranye akiri umwana ndetse no kuba yaragiye Uganda agakina mu kipe nka za Villa na za Uganda Revenue akaza kujya muri muri hani kagerageze kujya gukira rero ndatse biba mu Burayi ni muri Arumania urumva ageze ya muri Rumania se Arumania oya ntabwo ari Arumania ni hari Arubania na Rumania ubwo ni Rumania rero Rumania hariyo za rapid muri Tirana rero uvuga mu kigihugu kiba muri Arubania ni muri Arubania ntabwo ari aho ngaho akaba yarageze rero kujyayo amara y'iminsi ariko ntibyaza gukunda aragaruka rero buri kipe ahita aza mu Rwanda mu minsi ishize yashatse amakipe nka Rayon Sports yose agenda amutera umugongo tubaza Musanze ajyayo akora test arayitsinda maze ikipe ya Musanze itimushima arasinya ubu rero ni umukinnyi w'umediateur ukina ku 8 cyangwa ku 10 kuba rero umutoza arambonye muri match za Musanze ashokora abonyemo ko ari umuhanga cyangwa yarabajije amakuru kuko nanjye muheruka rwose kera sinumvaga ko ari ku rwego rw'ikipe y'igihugu yahita imuhamagara ubwo reka twibukiranye na cane reka ariko ni umukinnyi bagomba kubanza kwandikira Uganda na cane bagomba kwandikira Uganda kuko yakinnye ikipe z'ibitoza z'abatoza za Uganda abari under 17 habari n'ikipe ya 20 na 23 yari irimo bari baramuhamagaye ariko ntiyajya mu kuri lisiti ariko uretse ko na cane muri uwo mwanya nta kibazo tumufiteho ubwo burya tubyizama ariko tukabona nk'umukinnyi wo kuri bona ko kuri gatandatu tuhafite ikibazo muri cane cyane na gatandatu na n'ubu naraboneka aba pasi ba polisi wenda bazapfa kujyana na mugire Roger ba Frodoari
Sefu we kuri rya kitambi oya ndavuga n'inshuri kuri kiri cyane n'ubundi nabaringaniza kibambagwe n'abakinyi 38 oya ari burayi ni bangahe oya ari kuvuga yose yose ikintu cyane nyinde baze banze bare abahamagaye ni 38 nabangahe abavuye burayi ni bangahe nabavuye burayi oya bari muri kuvuga ko ntabanda zongera musa zahamagaye cha none ndabira goye none se ubwo uruwa ntabwo ari bose ntabwo ari bose byorere neze mbwira imyanya yakongera kuri gatatu Claude na Nuza barahari Christian barahari nabacane kuri kabiri Kajeje na Nuza barahari Ramborenga barahari nabacane abazamu nabo nabacane batatu barahari timu kibuga simi barahari muri ha oya abanyezamu ariko kuramo buhake na ntware nyine bo babiri baravamo esikiri batatu haziyongera mu asigira amadorufe oya arimo kizakizimana dorufe ariyo mawe ni hayo gadi urumva hariyo na pass urumva barahagije hagati muri defense wemeye ko buzuye defense nabo mama bure na naramuka kizimana na Clément na Yunusu na n'uyu Jean Dodie Hirwa nabo ngabo Median umva Median simewarahari umwe Fabi arahari babiri Ngabo Pasi arahari batatu na Ruboneka Jean Bosco bane Kevin Muhire na Kevin Muhire uwo mwana Salimu aba winga baramazana abo nibahari Iraguha Haji baramazana banuza ba Danini bariyo mwataka ni yakoza hariyo nuza Taiba na nuzu yunguyu na na didi wa police na nuza na uriya mwana wawe gasoki kabanda serije yarabirangije na nuyicara yarango ikere kuzagira ikibazo kimvune nga mabure kuri yagize ikibazo yamamagaye icyarimwe nibyo nibintu nabonye ntashaka abantu nibabona kugira match ya Rayon Sport runa nubwo intambara avuga ko abakinyi bageze cyakubare kuri uriya mutozi cyiza cyane nubwo ndawo mukino wa pere we mukuyemo kuko ahone arahuza byo ntago ari byo ariko ni umutoza ushaka ko utuntu twe tujye nta kujahagurika ngo nahamagaye abangu ejo ngo abangaye nongere mpamagara abandi ngo bojya nubango abana kwigaragaza nabava muri under 20 baba bagaragaje urwego niba mukaba witwaye neza muri sekafu yes abakwiyongeramo kandi ni umukaseri witwa Sultani niwe bihabwa amahirwe cyane we bivugwa Sultani ni murumuna wa Sultani Bobo murumuna wa Nuza Ramazan ayo na mavubi amavubi mato se mutangazaji kwa Erika Shimimana bwo biringanije bite na wakomeje bite ariko amavubi mato ya narababajije amavubi babayita ngo cyaya amatoya ntago ugira izina oh yarayagira so tuvubi sungu oya tuvu amavubi mato yabayita ngo kimwe byaramo aka na amavubi leoneta hari irindi zina ryayo shake mu za France mu gifaransa ariko ijye abanyarwanda urumva ivubi ritoko ryitwa ubu zisazi no yitwa ngo iki oya uri kwiteranya ibyo by'amatindi kazana y'amasazi mufubiyo ari hari nawe urashaka kuza urutozi hari indi nyito rugira ariko se kukivanga amadosi urutozi n'ivubi ni ibintu bibiri bitandukanye yego hanyuma rero mutangazaji yakomeje imyitozo arayikomeje yaramaze gukina match ebyiri hari intare baranganyije bibiri kuri bibiri hari muri iyo minsi nayo zirimo kubaka generation nshyashya kuko abakinnyi bayo benshi yarabarekuye hakaza ikipe yitwa Toneri ni hariya njya uzamusanze nshyashya y'umushoramari nayo ngo barakinnyi bayikubita bitanu yo Toneri doya wunde agari Toneri doya wunde umudamu n'umunya Israel yitwa Toni niba ari Toni urumva yaje kwishora imari mu mupira w'amaguru byibuka ko hari umuntu yirukanishije muri ministeri imwe baraje bamwibe nabo mucucure kafe Razo mwereke rutorera uwo munyamari ntiya bamucucu munyamari nawe ivari mbona weri kisambo byihorere bamutangazaje bakamucucura agasigara na bamuri yutwa rwo kwishima rwose Gangu ko rero ubwo nibyo by'ama amavubi mato ndabona ngo hitwa Bushari. Arata yego n'ose warumva bavuga ngo Bushari. Yego. Niko nanjye ndabona banyunganiye rwose. Yego na ari buze. Ka Bushari ni kabi kaba gakandi. Yo ka mutumye se muri ya ubaka. Yego bajye bagenda nibasohoka hanze banandika Bushari muri amugeze nyinda yabo. Oya none. Oya bajye bandika aho kugira ngo bandike ati Bushari none se ntago makipe mato. Yandi makipe bugurwe ubona batayandika ureba nka Uganda urebe ikipe yabo y'inoya y'abana uburyo yitwa niba de hops niba hipoze sikuba yita
ariko twebwe nini rero yite bushari nyine ndiwe twimenye cyangwa izina niba mushaka kuzarindura mwibwire n'amavomo uzarikureho eh twa bushari ngo nitwe tubirero ndakubwiye ngo kakukubize kakubwiye karaka kutwinga mu matama cha fosti nyine wumva ko kamera cyangwa kuzana ya terime wa mwanyi bavuze ati iraka kutwinga amavomo azagutse ubwo rero nibyo by'amavubi makuru n'izo bushari bakomeje imyiteguro amahirwe masa mu mikino iri imbere aba batoya n'izo bushari wa mugani ariko se wa mugani ko abagore tuvuga ngo shiye amavubi n'izo tujye tuzita bushari di eh cyane kandi ngo rero ubwese abagore nabo izabo zinoyoza yo zita bushari oya bo bi eh nabyo batwunganiye ahubwo se amavubi y'amagore n'ayabaho amavubi y'amagore n'ayaba ari amagome cyane none se yororoka ati murabona ngo abaho yororoka ati n'ayabaho nyine so ngibyo rero ku ikipe z'igihugu zombi imyiteguro myiza cyane Eric Nshimiyimana gatoya wenda ashyiraho kagaryo kacu urumva twumve nawe imyiteguro yiwe uko ageze naho bigeze yitegura akantu gato cyane twumve ikipe iri muri tegura te dutsinze ni byiza kandi twakira n'ikipe ni akademi ni abantu bamenyeranye bamaranye imyaka ibiri meme si twabatsinze ariko ni ikipe yaduhaye challenge babona ko muri possession bashobora gukina ariko kuri twebwe dufite objectif ni ikipe ya competition nshaka itsinze icyari kigendereho ni ugutsinda twabibonye no kureba abakinnyi buri departement ukuntu bikomporta mutoza mubaranye icyumweru n'abantu basore urabona barimo barumva ibyo mubabwira gute ya kumva ntabwo ari byinshi ni juste kureba ukuntu wakora ikipe ibintu biri tactique kuko nta kintu mu minsi icumi wakongeraho muri za facteurs za performance uvuye ngo wakongerera physique tekinike waraba ari ibyo ukareba bazi bafite ikiba gisigaye no kubahuza mu mukino tukareba ukuntu twabahuza nabo bakora ikipe ishobora guhatana na buri muntu wese ni ibintu ugenda ureba ibikenewe mu minsi ufite n'imikino ugiye gukina mutaza guhamagara bano bajene bakiri batoya harashobora ngo byarakugoye mu selekisiyoneri kuko kubakurikirana ntabwo biba byoroshye mwabahamagaye mugendeye kuki byaraboroheye no ni uko abantu batabizi federasiyo yabitangiye mbere kuva mu mwaka ushize hari igihe twashakiye kujya gukina nari nakoze selekisiyo 2003 kugeza 2005 ntitwajyayo gukina ubu natangiye umwaka ushize nshakisha ya ni na byiza kuba federasiyo dufite aho dushobora kubareba iriya amajeniyori akina muri doventa dezemu divizio nagiye mbareba ariko imbogamizi nagize ni uko n'abarebye ariko igihe barangiza shampiyona hari batakomeje gukina kuko hari abakinnyi mbona ko nababonaga ubu baje batari ubona ko bakeneye ntabwo babaye ntabwo bateguwe neza ariko bahari nakora n'izo mbogamizi ariko abakinnyi bo barahari n'ubu bagiye gushyiraho wanda etini icyo twavuga ni uko habaho kubakurikirana abakinnyi bo barahari nabyo ntibyabuza ko hari abakinnyi bari muri za premier division ubu nagiye mbona ariko bitashoboka ko bahita baza direct ko hari ibintu byinshi bisaba ko umukinnyi aza muri ekipe nasiyonali tugomba kumuha ukamureba ko yuje ibyo bintu byo kuza muri ekipe nasiyonali ariko ntabwo navuga ko byangoye cyane kuko na federasiyo yarashyizeho iriya makompetisiyo bari bashyizeho nabashije kubakurikirana hariho benshi nagiye nsanga za izo za bakina za finale za Musanze Gasogi Intare abo bose na ziriya finale za Perugunga abakinnyi nagiye mbonamo yes ngo rero reka shima Imana avuga ati byarangoye na Ferwafa yagiye ibimfashamo ariko si ubuye batsinze bitanu ku busa niyo bavuga ko ngo yari ifite ngo pose nta mutoza buntu yaba banga batsinze za birindwi za boye yavuga ati twakinnye n'ikipe ikomeye yeye bavuga ati twakinnye n'intare zitwigisha uko twahagarara ubu na Mashami yaravuze ati twakinnye n'ikipe ikomeye buti ikomeye yaduhaye akazi gakomeye abatoza bata
ariko kunda ngaho yakayita bajya batikipe nka bitanu kuza fosi nyuma umutoza ndahava ni pop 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 na chipe irimo nibyigere nti abamwe kudasuzugura diveri kutamutesha agaciro none se Pepe Guardiola nta gutsinda ibitego byinshi ngo ati twawe ni ikipe nziza arabivuga abatoza bakunze kuvuga kandi ayipakiye yes nganguko rero hanyuma mbere yuko turi buze kujya numva bashobora gutangira tariki enye runda baza neza muzindi ntuza bamwe bantu nabirangije mu Afurika y'Epfo yamaze kubona itike Senegal ndumva yarabonye itike muri nabonye muri Kosafa barimo barakina bo bigeze kuri Kosafa bigeze kuri mu gihe wacu umva niho Sekafa mu gihe kike cya Sekafa baraza kuba batangira kanze mbaze media officer wa Sekafa igirisho ngo riza kuba ritangirira hanyuma rero niza dufite ingingo itari nini cyane tudatindaho cyane twibaza tuti aya makipe y'uturere hakorwa iki kugira ngo abe yabaho ubuzima rwose cyangwa se amakipe ashingiye ku turere abe yabaho ubuzima bufite icyerekezo cyangwa se agire gahunda nk'ubu ngubu turavuga shampiyona iratangiye Mbijuru neza imaze kuba eshanu ariko amakipe arimo Etincelles iyo tuvuga irimo irarira iyo Muhazi United irimo irarira Mukura Victory Sport wenda nta mikoro keretse ibyo by'umutoza wayo bavuga bati ntibimeze neza n'izindi kipe ugasanga zirimo zirastraguringa muri iki gihe ese hagakwiye uburyo uturere twashyiraho gahunda ihamye y'igihe kinini Leonidas bitavuze ngo meya uje niba adakunda ikipe niba atiyumvamo ikipe biraba bibi ariko se abayobozi b'ayo makipe uturere bo babari shyashya bo niba zangwa ikipe bazishyire mu bihombo baziteza ibibazo nk'uko n'andi makipe manini usanga hari azira ubuyobozi icya mbere nyine Faustinho biragoye urabizi ko yigeze kuza minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Francis Kaboneka agategeka ko akora impinduka ziri impinduka abantu banenze yego ziri mu buryo butashimwe na benshi butashimwe na benshi cyangwa butashimwe no kugabanya kugabanya ingengo y'imari aya makipe y'uturere yahabwaga aya makipe yahabwaga ariko ikintu gikomeye nyine namutangaza yajya akunda kugikomozaho gituma ibi byose biba nuko amakipe aba atari mu maboko ya ba nyirayo ni ukuvuga ngo ikipe ijyaho ari Bugesera cyangwa se ikipe runaka bitanyuze mu Banyabugesera ahubwo binyuze wenda ku muntu wagiyeho bitewe wenda n'ubushake afite bwo gukunda iyo kipe ya Bugesera akanayongerera bije ubu ikibazo si n'ubwinshi bw'amafaranga ahubwo ikibazo ni ese ikipe iri mu maboko ya ba nyirayo cyangwa iri mu maboko y'abashaka wenda kuyibyaza inyungu wowe ikibazo cya mbere ry'umupira ukibona mu bayobozi bahabwa izo kipe yego niba Etincelles uyiyoboye niwe abanyarubavu abakunzi ba Etincelles b'imyaka myinshi bibonamo ese ariko nta nubwo ari uyoboye Etincelles gusa n'uyoboye ako karere kuko byose biragendana uyoboye ako karere we yibona muri ibyo bintu by'umupira n'ibyo bya Etincelles ku buryo babimubwira kuko uraza kureba nko muri Muhazi n'urugero Muhazi United bakubwira ko ngo hari umugore umva wabaye barya babyita kubibamba niko babyita wabaye ibamba ingo mu bijyanye no kuba yabarekurira amafaranga aya Kayonza yarasohotse ibaze Muhazi n'uzi ko yatangira Rwamagana ngo aya Kayonza yarasohotse yose ariko ya Rwamagana Muhazi ikomokamo ntiyasohoka bitewe n'iki ngo bijyana n'uwo muyobozi utari kubyumva bijyanye rero nuko nyine ukuntu biba bigenye bijyanye n'imiyoborere aho bashobora kumvana ihuye cyangwa se bakamvana irusizi ngo njye kuyobora Rwamagana bishobora kurangira iby'umupira w'amaguru wa Rwamagana njyewe ntabyiyumvishemo bikarangira no kuba nafata icyemezo cyo kuba natuma iyo Rwamagana ibona amafaranga nabyo bigorana ngira ngo urabizi ko Gicumbi reka nkubwire nk'urugero yigeze kugira umuyobozi ukunda handball ikipe ya handball yabo ingufu zose akazishyira muri handball niba yaraje Gisagara habaye ukunda volleyball aha yes ingufu akazishyira muri volleyball ni ukuvuga ngo kuba siporo icyerekezo cya siporo cy'akarere kijyana n'umuyobozi uje ibyo byose ntabwo byatuma akarere muri siporo cyangwa se ikipe iri mu karere itera imbere bitewe n'uko hashobora kuzaza udakunda ibi bya siporo ese ntihajyaho uburyo niba ari Minaroke nk'uko yari yabikoze bakavuga bati ingengo y'imari igomba kujyisoka igihe iki n'iki cyangwa uturere ntabwo tuyibonera ariko tuyibonera oya uturere burya buri karere kagira ukuntu kagena ibyako
Eh nuko wango menekovine baba kubita amafaranga karere kakaba gafite amafaranga nayo kinjiza mu misoro ya mu karere mw'imbere. Yego. Kakagira uburyo ka managing. Kavuga ati wende uyu mwaka tuzakira ingufu mu mihanda. Eh kuko ni washyira ingufu muri mitweli. Ni washyira amafaranga ngo nguvuge ngo akare ngo uturere tujye tunganya amafaranga ngo dushyira mu makipe. Kandi tu icyambere ntidufite intuza zimwe. Ntidufite revenue zimwe. Sibyo? Mm. Yewe ntidufite nibibazo bimwe mu bijyanye wende nibyo bashaka gushyira imbere. Ari nayo mpamvu nakubwiye ariko serewe nida ko biza kurangira uwo meya niba ruwirubavu iyo ngengo y'imari wanze kuyirekura. Ariko Rayon Sports nihagera ubona ubuyobozi bw'ingabo bwamanutse, ubona APR ihari, ubona igihugu cyose gihari, nawe iyo foto uyijemo uvuga uti tufite ikipe bimeze gutya, nyamara ibyo utarigeze ubikora mbere. Rayon Leaders tubanze twemeranye ngo akarere gafite izindi priority, gafite ibi ubuzima bw'abaturage bukagomba kubanza kwitaho. Ariko niyo Rwazire niyo sport tuvuga iri mu by'abaturage bakeneye, iri mu byinjiriza akarere. Niba tuvuga iyo Rubavu uburyo icuruje muri iyi weekend byari biri hejuru, niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti ibintu kwanza byakabaye bijya muri banyirabyo kandi muri domaine zose. Niba hari uwo meya wenda akaba ashobora kuba yikundira Rayon cyangwa se yikundira APR cyangwa yikundira indi, wibwira ko kumubwira kumwinjizamo ibya etenseri bizoroha cyangwa se niyo byabyinjiramo azabyinjiramo wese ijana ku ijana. Niba ari akarere ka Rubavu ngiye uko mbyumva umuntu bahaye kuyobora Rubavu nibwo ni fagiteri nyinshi. Kwanza niyumve mu Rubavu mu iterambere ryayo muri domaine nibyayo byose abanza byiyumvemo uko usanze babaho. Nawe gerageza wisanishe nabo. Nibu none se urasanga ahantu bakunda umupira we wishyiremo ko umupira hari icyo ububamariye, hari impamvu bakunda, hari impamvu yo Rubavu yitwa Brazil bavuga bati ari abakinnyi baciye, ukabona n'ibintu byinshi biraturuna ku mupira. Banza wumve umuco waho ukujyemo, ibyo kuvuga ngo jyewe ngo ndaje ngo ibi ngibi ndashaka ko bihinduka gutya bimera gutya, oya banza wisanishe n'abaturage baho muri ako karere cyane ibintu bakunda wumve ko nicyo abaturage bagutoreye n'iki gihugu kigushyiriye hariya muri izo nshingano. Yego. Ubwo rero ni nayo mpamvu babafana ba etenseri bigeze nyine twigeze kubikomozaho batabaza ubwo sero nida ibyo nibyaba bya bindi byo byugeze niba ari Gisagara bakunda volleyball ahite yisanisha n'abanyagisagara birwabirwose yo bisanisha niba ni Gicumbi usanga hari handball wenda by'umupira w'amaguru nta ngufu babikizemo ujyane n'ibyo abaturage bakeneye kuko niko umutima niko umuco w'umupira w'amaguru. Twebwe turi kwivugira umupira w'amaguru mu Rwanda, umuco w'umupira w'amaguru niko wamye niko ukwiriye kuba mu gihe cyose utagenda gutyo birangira ikipe ipfuye. Uti gute impamvu mbivuga? Yego. Niba bakubwira bati mu gihe cyo hambere Burugumesitiri wayoboraga komine ya hariya ya Ngoma yagombaga byanze bikunze kuba ari umumukura cyangwa se ari ihame umukura ari ihame, urumva bigatuma nibigiye gukora byose bijyanye n'iterambere rya mukura uwo mu Burugumesitiri abyumva vuba, ukamanuka ukagera iyo ngiyo za byumba bagagerayo bagasanga uwo prefe wayo cyangwa se uwo Burugumesitiri waho ari yumvamo byanze bikunze icyitwe ikipe yitwaga Zebre. Ntabwo uri mumbwire ngo Kigali hari Kiyovu. Iyo Kiyovu se imubwiye iki? Ntabwo uri mumbwire ngo Kigali hari Panthe cyangwa se uri mumbwire ngo hari Rayon Sport, ibyo ntibimureba. Urumva abanyenyanza n'abayobozi b'inyanza bakumva Rayon Sport niyiri mu matima ntuje kubabwira ngo ziri Kigali ibyo nibibareba. Igisenyi nuko nguko aba etenseri bakumva etenseri niyo yabo, bo urabona ko banakina komeye no ku muco, sinzi niba ubibona. Nta muntu ugerageza no kubivangira mu bintu byabo mu ikipe yabo, baragutegura bakakujisha. Ni n'ikipe none etenseri nkayo yo ifite n'umwihariko uzarebe, ntabwo igombera ngo ndajisha ngo ndajisha APR ngo Rayon nzayihorere, oya izijisha zose mu bushobozi ishoboye nubwo wagera wenda ukaba wayitsinda, ariko mu bushobozi bwayo irakujisha. Ahubwo burya isigaye narusha mukura isigaye kuko narebye inshuro APR igiye hariya 2019 yatakarije 2022 katakarize kanganya kimwe kimwe n'uyu munsi kahanganyiriza, none se itarusha mukura ko abanyamukura bigize Kigali bakababaye bantu ibinde bahita barusha byabyitaho, urumva. Mu Ruhengeri bikaba ko nguko abayobozi baho bakumva ko mukungu ariyo bagomba kwimiriza imbere, ntubabwire ibyo byazakiyumva, ibyo nibibareba bya Panteri nibibareba. Ariko umuyobozi arajya kuyobora Ibugesera, ariko ntabwo mvuze ko Mutabazi ariko ameze mumbabarire Mutabazi mu mwanya wanjye n'umusportif rero n'umuri umusportif, ukumva uri Bugesera ariko akayihayiho ko gutekereza APR, akayihayiho ko gutekereza Rayon uracyagafite, urajya kuyobora Gicumbi ariko uratekereza Kiyovu, urajya gutekereza urayobora Rwamagana uratekereza Rayon, ibyo uratekereza urayobora Nyagatare uratekereza APR.
nuretse urumva urumva umupira watera imbere ute abantu nibumve niyo mpamvu nakubwiye ngo abantu nibumve ko ibintu ari ibyabo babanze babigira ibyabo iyo ni ku rwego rw'ugiye kuyobora ariko nanone abo bayobozi nabo hari igihe bacibwa intege n'abaramukijwe kuyobora amakipe ukavuga turi ikipe ese urarwana urashaka igikombe cya shampiyona urashaka imyanya ine ya mbere ntuzi icyo ushaka uragiye wenda tuvugure Etoile de l'Est cyangwa se uri Muhazi United ugiye uguza abanyagana uguza abanyanigeria uzanye wenda umutoza w'umunyanigeria cyangwa uretenseri urunzemo abakinnyi b'i Burundi abakongomani yego ikipe ikeneye kwiyubaka ariko se selectire aho abayobozi b'amakipe bo niba baza kurya ayo mafaranga y'akarere n'abayobozi uturere bakageraho bagacika intege nk'uko uwahuye yageze akavuga ati nimwigendere mwe mwasaga naho muyobora ikipe yego mwari mufite imbaraga ariko ikipe murayirya cyane cyangwa se ari n'ibibazo muyishyiramo reka aho uyishyiraho abantu ba abayobozi ubuyobozi busa n'ubworoshye akarere kagire ijambo rinini ku ikipe ariko abayobozi benshi bo mu ikipe mu turere n'ubundi bashyirwaho n'abayobozi b'utwo turere bakabinginga ntabwo bumvise iby'urusizi na espoir ko uwayoboraga espoir atumvikanaga n'abayobozi b'akarere bikaza kurangira nyine ibyo romami ntabwo yabitubwiye se yego ni ukuvuga ngo nibyo nkikubwira ko ibintu ntabwo biri mu maboko ya ba nyirabyo nagira ngo twese tujya tubigarukaho ntabwo abanyabugesera bugesera ari iyabo niya gahigi n'akarere urumva bashobora kuyikoresha icyo bishakiye bakayitsinda cyangwa se bakayitsindisha ahubwo bakazabahamagara igihe kumanuka ati nimuze mutube hafi abaturage nimuze ugasanga ubwo abanyabanyehuye mukura ntikiriya mukura ntikiriya ari nayo mpamvu imikino yawe yakinnye ubona abaturage ari bake kiyovu ntikiriya ba nyiri kiyovu ntabwo bazi iyo ibintu byayo bikorerwa bajya kumva bakumva babibarukiyeho nizo za reyo ntike nayo mbese yoki iracyari yabanyirayo ugasanga ari ibyo byose biragenda bituma baba urukundo rw'abantu ubwo nuko focus yabaye kuri izo kipe z'akarere ariko turavuga amakipe muri rusange ko yagakwiye kuba yifitiye ubuyobozi bwayo yifitiye ubuyobozi bwayo abafana abakunzi b'ayo makipe aribo bagira uruhare mu gushyiraho abayobozi ariko noneho nanone ya ngingo y'imari ya leta nayo tukayipfa ingengo y'imari ya leta nayo iraduteranya muri uyu mupira w'amaguru none ari naho nyine wumva ni bamwe bashaka kurya amafaranga ku karere ari nabyo nakubwiye ngo bica rimwe na rimwe uturere intege se murasetsa umuntu yareka kurya amafaranga ataraye kubera iki amafaranga leta ishyira muri aya makipe urumva agaragara ko aribwa cyane kubera iki afite uburyo akazu kari muri aya makipe cyangwa se gakorana n'uturere usanga ugomba kuyaguha kugira ngo akugereho kugira ngo arwane no kudefanda iyo bajeti yawe watanze mu ikipe y'akarere cyangwa se mu karere ndetse na njyanama izayemeze utayitanzemo icya cumi ntabwo usezitana nawe baguha sibyo rero ndasa oya niko bimeze no kugira ngo ntubona nk'aya ngaya no kugira ngo mu kipe wundi maze amezi atanu itabona amafaranga yawe kugira ngo azasohoke mpaka ubikurikira niba ari ikoporeti urumva mpaka ubanza umubwire icyo uzamuhamo iyo ubushize utabiringanije neza arakuzirikira ari nayo mpamvu biriya biraporo wenda tuvuge ngo ndabyibuka umunsi umwe ngewe burya buriya meya wa nuza wa huye icyo umuntu yambwiye nkabona kidafuta nkabona nta banga ngira mu gihe habaye amafuti hari igihe rwose ikipe yigeze kubura amafaranga irategereza umujyi wayo wanze kuyatanga umuntu aranyungura terega ati ubu birasaba ko nyine byanze kunze ati kugira ngo asohoke ati burya uriya muntu yaragendaga akagira icyo abemerera amafaranga agasohoka vuba ati niyo mpamvu mwumvaga amafaranga asohoka vuba ni ukuvuga ngo byanze kunze amafaranga hari n'igihe aba ahari hari igihe aba ahari ariko bigasaba ko hari izindi mpamvu cyangwa se araza kontabura akijijisha urumva abagomba kuyasinyira bakajya bijijisha niba turi kuvuga akarere ka Kayonza ko ayako kayatanze akarwamagana kakigira akarahaka inuri yaburiye he kandi ariko ikipe niyo yaturutse ni nabo fondateri y'ikipe ni naho ikorera imyitozo n'abaturage bayo bayibona
ubundi yakaba yakaba yatinda nayika yonza bagata ubundi kipe ni uko kirehe ayayo yatindaga bitari ko twagize kirehe yacu tujya kuyajugo nyumundi ko akari wa wundi wabidutegetse ubundi turajya kuyajyana tuyafata amafaranga twaryagamo natwe ca 10 kuba ari barifite uburyohe guko batunze kirehe yatunze kipe ubwo era makosa menshi ari mu bantu bo mutwe wewe ngubwira ngo Etoile de l'Est imanuka mbikubwira none none abantu bayirwanyije kujya imanuke ni abantu bikire uberiki baravuga ati ikipe president wa yaradusuzuguye urumva baragenda barapinganwa ku munsi wa nyuma bya bintu kwabanga umunyezamuye ngo yari mbona bitari iki niyo bamwishyuriraga bugesera ubwayo nandi cyo yagiye gushorayo ubwabo barapinganwa ubwabo sibyo bafata amafaranga y'ikire natwe kire yacu turebe uko twayivuga ko n'umuri zose ziri mu cyakabiri na kire hibeho niyo mpamvu dushyiramo amafaranga nacyo kweri kizanyungu bamenyere babanyakirehe ku mafaranga yabarajya muri ngoma ajerwe nande ha president w'ikipe Etoile de l'Est Rwanda ni twa muhizi ni ugiye kuyajera tuzayajeraho gute se niyo mpamvu nange nakubwira ni aya mafaranga ya leta niyo mpamvu ikipe gufatanya agace kamwe amafaranga bagashinga buri mu ikipe kandi gashaka ikipe yako urumva ntaho bagafata bakarwa ati turebe ese kwashinze ya volleyball igakomera wenda tukareka kujya kujugunya ingufu muri football sibyo ariko barareba bagasanga football niyo yibika neza niyo wagenda ukadefande ibingi byaro kuri tomanese niyo mpamvu nange nakubwiye ni ikipe y'uturere amafaranga ya leta muri uyu mupira nge aho kugira ngo twubake aho ugomba mbona dutera none se Faustin reka tuhe nk'urugero duhe amakipe yose tumaze kuyasuzuma mu bijyanye n'uturere reka duhere kuri performa ku musaruro w'amakipe duhere kuyabaye ya nyuma yitwa Etoile de l'Est wavuga ko ari iki imariye ngoma muri iki gihe gishize ihabwa amafaranga y'akarere ka ngoma uretse ko ntabwo cyabona mobilisation uretse gakeya umukinnyi wavuye ingoma akajya muri reyo wavuye muri Etoile de l'Est w'ingoma akajya muri reyo ni umwana uri muri Rwanda 20 ikipe y'igihugu urumva ugereranyije n'akarere kwaravuzwe n'abantu bagiye abaturage bamenya hoteli babona ko iyo stade yubatswe byo birahari uretse gakeya habereye izo zarana tusuzuma n'amatara yaho uburyo kare bayumve neza none se Etoile de l'Est na mbere hose ntiyabagaho nyine ariko nyine nagiye kubwiraga Etoile de l'Est ntabwo zitwara igikombe kipe amaze imyaka 20 itarazamuka ntabwo ari ikigombe ntabwo ari ikigombe ntabwo hajya avuga ati ndayirusha umukobwa hakaza rero nizo zamuhazi nizo za njyewe mbabwira ko ugereranyije amafaranga nubwo tujya tuvuga rimwe na rimwe ngo ni makeya ni iki ariko bijyanye n'imikoreshereze yayo n'umusaruro wayo nabyo urawushaka ukawubura Faustin njyewe ikintu namaze kureba tangaza uremera icyo cyari ni dasi cy'uko amafaranga yo abantu bayarjyana kuri mobilisation impamvu leta yanabishyizeho aho kuyakoresha impamvu na leta yabishyizeho leta byari mu rwego rwo kumenya kera abantu twarifataga bati ngiye igitarama ariko ubu kubera n'ayo makipe kuyavuga buri munsi ukavuga ko ari y'imuhanga umuntu akavuga ati ngiye imuhanga byatumye bigenda bimenyekanisha nako gace kagiye gahinduka amazina uduce twagiye duhinduka amazina yagiye atuma n'ayo makipe bagiye bashingirwaho niyo mpamvu bavanye icyitwa zebure bashaka kugira ngo gicumbi ubu tutagira amakipe ntabwo tutuzi ariko twamenyekanye ryari ariko hari utuvugwa gake mugari ntawe birebe ako kantu kamutangaza iyo logique ndayumva oya turanyaruka tuvuga ryari urimo no kumenya ayo mazina uyu munsi se ni kangahe wavuga ngo rurero ariko ari cyo cyanyaruka uburyo bwo kumenyekanisha akarere bwo ni bwinshi ntabwo bwabamo nyine nabyo byari muri mobilisation nk'uko bivuga none na leta mu gushyira imbaraga muri ayo mazina mashya yari ishyizeho niba ari ibyumba ushaka gukuraho niba ari igitaramo ushaka kubwira abantu muhanga ako kakumvika kagiye kagenda ariko se mutangaza byatanze yego ibyo amazina byaramenyekanye nyine n'abaturage urumva n'abaturage mu myidagaduro Faustin ntabwo iyo tugiye iyo tugiye abanza tubareke tureke gato kwihuta iyo ubushize ngira ngo niwe wavuganaga na meya wa Rukarongi avuga stade uburyo izubakanye yego urabyibuka sibyo ngo banayigeze kure ntiwibuka ko ati imyidagaduro wacu yarakuje sibyo arashyiraho ati nitumara kuzuza sitade tuzagarura Kibuye yacu uyu munsi ari gufata ikipe y'umurenge akayijya inyuma umukinnyi akamuha prime akamuvana i Kigali akamujyanayo sibyo kugira ngo avugwe mu karere ka Bugesera yavuze ejo ni haza undi musimbura azaza nawe yikorera ibyo turabijyaho nyuma biterwa n'umutima w'umuntu urumva aho nyine iyo strictire yo nawe twagomba kuyirebaho ese iyo kipe imaze kudufunda muzubakira ubuzima bwabo burambye ku buryo utazagenda n'undi akazaza akayivogera biterwa n'uwayifite kubera ko buriya tureba tujye tubireba kuri aperi aperi ni sitirikitire yamaze kubakwa nta wuza ngo ayivogere oya ariko wigereranya aperi ni nyine abandi yanze urebe urumva
APR nayo ni ikipe nyine y'ingabo. Urumva nkuko hahozeho n'indi y'ingabo. Akarere k'ikipe bayamaze kwitwa akarere. Urumva ni dance kitwa akarere kawe. Njye buri kintu nakwemera ne Tenseri. Tenseri aba yitwa izina ryayo ni ikipe yasanzweho y'Itese. Namukura. Urumva niyo ikipe yitwa Etoile de l'Est. Ariko niba amaze gufata engagement y'izina. Niba wiswe Ice Kigali ukaba ari uwabitegetse ukayivana kuri Les Stade, sibyo? Ukayivana kuri Renaissance yatanye na Les Stade ukayita Ice Kigali. Iyitwa wowe yisimamisha. Oya, ibamire ikibazo si cyo ngicyo. Ikibazo si izina. Kuko izina namasezerano yubahe. Kora amasezerano ahari. Ikibazo si izina, ahubwo ikibazo niyo mikorere. Nyina amasezerano yubahe. Urumva? Ariko nawe nuyatanga rewo ni dance nanone. Nuyatanga uyashinzemo muheha ngakugarukira. Aho nyine niho hari ikibazo. Numara kuyashingamo n'umuheha, nunarebe wenda yosize y'umuheha, kuko iyo maze gushyiramo umuheha na wa wundi wayahaye abona ko wamukuyemo icyacumi, na wa wodita yikora nyine bya kijyamo. Hajya ngo waruvuze mobilisation, ese aho Kigali se nayo yagiyeho ngo kugira ngo tumenye umujyi wa Kigali harya? Iyi sitade ijya kujyaho byari kugira ngo abanyamujyi babone uko bitagadura. Mbese umujyi wa Kigali ntitwari tuwuzi? MVK. Mbese umujyi wari uhinduye izina? MVK. Urumva, gusa nyine aho Kigali yo uburyo Lestade yagiyeho yari ikipe amafaranga ari mu mujyi bashaka kubona uko bayakuramo kugira ngo budget ibone uko isohoka ko urubyiruko rwakoze mobilize rwidagaduye mutangaza aya makipe ubona afite ubutumara karere erega Faustinho niyo arafite ayo mafaranga karere gashyiramo karere yewe nemeza ko Faustinho na Faustinho tuvuye i Musanze iriwe muri Rubavu wavuga ko Etenseri nta kintu yasize i Rubavu muri business zabo Faustinho rutsira nubwo itari iwabo wavuga ko ntacyo sigirwa barinjije Faustinho ngiye icyo nemera ubu urumva intumbero kuvuga ngo izina niyo mpamvu nari kuritindaho kuko niyo Muhanga itaza kwitwa Muhanga hagakomeza hari flash ariko ikomeye y'Imuhanga y'Imuhanga agenda meza flash nibyari kubuza ko akarere ka Muhanga kamenyekana kandi niyo kamenyekanishijwe niyo kipe yitwa flash yeye iri mu karere ka Muhanga urumva ikibazo si tubareho yareka tubanze buretse ikibazo ni ugukomeza ikintu watangiye first wajyaga wumva abaturage b'Inyagatare batangazaga match yawe Etoile de l'Est zakira bavuga ngo rugota yabo uburyo bazabwo Nyagatare yarashyuhaga ubu se niri mu bwigunge ngongo iki Nyagatare ni ari mu bwigunge wacyo va muturage wavuga ikibitera ni iki nyine ngira ikipe yamanutse nyine nibyo nanjye nakubwira nka nose ikomeye akabaye ajya kurahira akavuga ati ubu ngubu baturage bacu ino sezo bagiye kwirangiza batakiriye amakipe y'ibigugu banavuge twumve ko banavuga iby'umupira y'imikino sibyo n'iryo sona atari mu kujya kagahige ko Etoile de l'Est Sunrise igomba kugaruka mu kiciro cya mbere sibyo ngo anabigira bereka ko irungu rimaze kuhaba anavutse abayobozi bayoboraga bose ndabanyanyagije ahubwo yabagabiye ikipe baranayira umwe mu kiciro cya kabiri kandi barayimanuye abireba reka Faustinho nawe Denis mu bijyanye na structure y'imiyoborere y'iki gihe meya nta jambo agifite ku bijyanye n'amafaranga yo mu karere sinzi niba ucyemera ariko niwe uvuga ijambo njyanama ndayemera ku mafaranga nta jambo agifite urumva niwe ariko nanone nk'ubu ngubu meya ntabwo yavuga ngo nimubaha amafaranga ngo bayabahe ejo bundi wari wavuga ugushyireho wumva ukuntu yavuze ariko meya atanga icyo gitekerezo n'abayobozi bagenzi be bakakigaho ko cyangwa ari igitekerezo cyiza abantu bashaka amafoto ya meya urumva mwubwire n'igitekerezo cyangwa tuvuze tuvuga kuri Etenseri ibazo ifite mwumve nawe ijambo avugamo ariko we yavuga uburyo yanavuze ko igihombo bagize urumva ari ikirego batsinzwemo cya miliyoni cumi na zirindwi sibyo ariyo mpamvu n'imishahara yabiciye muri gahunda za bajeti bari bateguye igihombo nka Etenseri cyangwa igihombo cy'akarere cya Etenseri ko bajeti yabo yavanywemo miliyoni cumi na zirindwi batateganyaga kandi zagomba kujya mu mishahara y'abakinnyi urumva aravuga ati izo miliyoni kwereka ikirego Etenseri yari kwanga kwandikishwa tubireba twarabanje twishyura umukinnyi miliyoni cumi na zirindwi sibyo hari nabyo nibaza nk'umujyi wa Kigali Kiyovu Sport ifite ibyo bibazo meya we akabimenya wa Etenseri akamenya ko icyo kibazo gihari cyo kwishyura iryo deni ahubwo umujyi wa Kigali ukumva ntamenye ibya Kiyovu kandi ejo nigenda abantu bakamushyiraho iyo puresha azatanya banga ibyo bibazo ntitwari tubizi erega mutangaza nawe usanga yabimenya ari uko haje ibyo tangaza amakuru byatumye none se aperi iyo none se abamaze icyo cyumweru cyose ibibazo byari bihari ntabwo yabibonaga cyangwa indi minsi yose hakaza n'ikindi nanone Faustinho mutangazaje nawe ukomojeho nacyo twere kuvuga kuri izo nzego za leta none se
niba utajya kumubwira amafaranga kugira ngo ayo abe yatanzwe nayo madenazi si imikoreshereze mibi y'abayobozi nyine arabakoresheje n'abamusobanuye uburyo aravuga ati twahadusobanura uburyo umukinyi yatureza akadutsinda reka nkubaze nk'iki urakomoje abaga ikipe warukomoje nko kuri iki kibazo cya Kiyovu burya tujye turenganya imwe na rimwe ariko itanga amafaranga ko cyaterekanye raporo aho nkunenga muri kibazo cyaterekaza raporo ikajya bati turaba amafaranga y'iki kandi raporo twarabonye imwe mu manyanga ni ugutuma ariko kubera ko arimo bariye imyaka 10 raporo n'ubundi barayivurika bose kuko byavugwa ko n'ubundi amaraporo atatangwaga ariko bakicecekeye ariko bakayaha andi mafaranga sibyo abayaga amafaranga atari ruswa yariwemo abo bantu bayatanga batariye muri ruswa batabonye n'ubonye raporo ushinja iki mu kibazo cya Kiyovu umujyi wa Kigali icyo ngushinja mu kibazo cya Kiyovu wanzu yongize amafaranga gusa uravuga uti ikibazo si n'ukudasuzuma no kudakurikirana imikoreshereze y'amafaranga mwatanze ndetse n'uwo mwayahaye ngo abikurikiranwemo niba yakoresheje niba yakoresheje nabi Kiyovu yageze mu manza yarakubwira ati nkeneye amafaranga yo kugura abakinnyi ariko umujyi nawo wagutsinda umujyi nawo wagutsindwa kugura ati iyi Kiyovu tuyiha amafaranga nk'umuterankunga ariko yatangira raporo tujya kuyakurikirana none se etenseri ko bayatanga raporo etenseri ko bayamenya none se hari uwakurikiranywe kwa etenseri bibaye ibyo mu makipe yose ariko etenseri izo za mukuru amafaranga yahawe na za Bugesera amafaranga yahawe ikipe hari benshi babifunze foste rero niyo mpamvu bitakurikiranwa iyo accountability ibayeho bakavuga bati uko akarere karekuye amafaranga tugenda turebe uko yakoresheje benshi babifungiye nyine nicyo cyakabaye ariko kubera ko akarere kaba kariyemo icya 10 kuko ngo hari abakwemerera miliyoni ijana hari abakoresha mu burozi hari abakoresha muri za ruswa byose nta kibazo akarere kagomba kubimenya urumva kuko akarere nako yarwo ndase impamvu katabikurikirana sibyo nagakora audite yabyo akarere auditeur aje baravuga ati umuntu mu karere bafatanyije n'ikipe ikipe akarere guzi kuno kavuga ko iyo auditeur aje karavuga ati iyi ikipe ni umuterankunga dutera inkunga tuyigena miliyoni ijana dore twarayahaye urumva ibyo ni ibyabo ni umuryango udaharanira inyungu ni umuryango urumva hariya bayita batariho ndera imiryango association sambi lucrative urumva noneho bakavuga ko ari ukubafasha kugira ngo imyidagaduro ari amafaranga y'imyidagaduro sibyo ayo bakerekana ko akarere ya kipe yabonye kuri konti zayo ikanabisinyira ariko akarere nk'aho kagagiye noneho kakareba cya kintu dushyiramo inkunga ko ntabwo ushobora kugenda ukabwira ngo sikoro ikavuga ati twemeye ko tuzagura abakinnyi aba n'aba uzajya uhembamo miliyoni izi n'izi ntibwire perezida wa Rayon Sports ntimubwire ngo zana audite abo bagiye bashwana muri Rayon Sports mbere uruganda rwa sikoro kuva icyo gihe rwaravuga ati muzane raporo y'amafaranga uburyo mwayakoresheje urumva n'akarere kakabaye kagira gutyo ariko akarere kubera ko muri za miliyoni ijana kaguhaye wabanje usigamo 20 zabo bagomba kugabana sibyo batwara 80 80 nabo bakagenda bakanwigiriza ahantu hose bibira nabo urumva bagenda bayacimbura bayacimburaho nabo bagacimburamo wenda 10 cyangwa perezida